tukoreba imasa cyane kuko ari byo biduteza imbere. Uyu muco w'ubworozi bw'ibimasa mu bakobwa wiganje cyane mu murenge wa Karambi. Ni umurenge uhingwamo icyayi cyane aho abahatuye bakorera amafaranga. Ayo bakuyemo bayagura amatungo yo kwiteza imbere, abakobwa nabo bakayashora mu bimasa. Uyu ni Nyirahabimana Rusi, umukobwa w'imyaka 22, afite ikimasa yaguze mu mafaranga yakuye mu cyayi. Uretse kwiteza imbere, nawe yemeza ko kuri we kubona umugabo byoroshye. Dukuraho amafaranga kuko iyo cyoroye amezi atandatu bangutse 200,000. Nibyo nyine ufite ikimasa arakujyana nta kibazo. Umusore. Nde nago bizangura kuba ko ufite ikimasa. Biteza kugora ni ibiki? Ni kubona umugabo. Ugiye gushaka umugabo ikimasa ngo arakijyana cyangwa akakigurisha amafaranga akayaha umusore cyangwa yazamura inzu nawe agasakara. Abaturage baho abato n'abakuru baravuga ko bimaze gufata intera muri Karambi kuko ngo hari n'ababana amafaranga yashira akamusubiza iwabo kuzana andi ugasanga urugo rurasenyutse. Ariko amafaranga barayatanga nk'umusore yagukunze bakagutega umutego ngo yarubatse none ngarabura iki ngiki ngo none icyo kintu nawe nyine mugomba gufatanya kugira ngo urwo iyo nzu yuzure vuba ngo hanyuma nyine mubane. Ugasanga nyine koko nawe umukobwa niba ukeneye gushaka wihuse kandi ubona koko nawe uri gutinda ya mafaranga nyine ukagenda mukayazana 1,500, 1,300 gutyo gutyo. Ya ngiye nagiriye umugisha nago bayanyatse ariko urebye n'inzira nanyuzemo mu buryo bwo kugira ngo shake byari mu nzira yo kugira ngo bayanyake ndetse hari n'uyamara ngo subira byo kuzana yandi ngo inka yashize subira byo kuzana yindi cyangwa akana bakanatana nubwo ubona nibwo usigaye ubona bashyingirwa none wakangaye bakabatandukanye imunce zino ruguru bikunda kuba niyo mpamvu usanga nyine ngo zisenyuka buri munsi igihe cyaba kigeze ikindi bavuga nuko ngo bigira ingaruka ku bakenye aho udafite amafaranga yo gutanga ku musore aheri wabo cyane nk'ubwo abasore bagujya gushaka abantu bafite amafaranga n'inka aho udafite ikimasa nuko ijira gategereza nyine wapi umusore gushaka umuntu ufite amafaranga yamba no biriho gose buna mukobwa abone umusore nakina muhaye naho umunyamanga shingwa bikorwa mu murenge wa Karambi Mwizeye Imana Emmanuel avuga ko babonye biteza amakimbirane bakangurira abaturage kubireka kugira ngo bajye borora biteza imbere bubaka ingo zishingiye ku rukundo. Hari n'igihe byiza bibaho tubibona ko abasore benshi ngo bagendaga banaka n'ibyo bimasa ku bakobwa bafite mu bukangurambaga twageranye nabo n'urubyiruko cyane cyane kubabonaga bisa nkaho bigiye kubaka imiryango idashingiye ku rukundo cyane bishingiye kuri ibyo by'imasa bari n'igihe bavuga ati ningira umutungo n'ubwo wanjye kaza umutungo ugashyira hamwe turuba ku rugo ariko twaje gusanga ari umuco baje kwinjira mu muco mubi aho wasangaga abasore ibyo kintu bagenda bareba ndetse yabona umusore umukobwa ufite imasa urumva yabonye ufite bibiri cyangwa bitatu bishaka guteza amakimbirane hagati yabo ahinduye amasano baba baragiranye tubona rero urugo rutagombye kubakira ku bimasa ubwo bwagombye kuba rwubakiye ku rukundo birumvikana turi muri mobilisation. Hakunze kuvugwa imico inyuranye muri Nyamasheke ku bagiye gushaka aho uretse ubu bworozi bw'ibimasa butanga amafaranga yo guha abasore higeze no kuvuga umuco w'isake yazimanirwaga umusore uje kurambagiza nayo yabiciye bigacika. Shane Ndayizeye, i Nyamasheke.